ariko kufata umuntu bakamujyana igikondo akagaruka yagaruka aka ntanamare ni munsi umwe akahita apfa icyo ni kibazo cy'ambere ni nyuma y'ibyumweru n'iminsi ibiri uyu muturage witwa Nkurunziza Lambert utuye mu kagari ka Kabeza mu mudugudu wa Sangwa mu murenge wa Muhima ngo afungiwe ahazwi nko kwa Kabuga Gusango baje kumurekura ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri ahangana saa moya z'ijoro ngo nabwo kandi ngo bari bamutegeye moto ngo ageze hafi y'ahatuye ngo abaturage bamwururutsa moto ngo agenda gake cyane afite akabando ari hafi yo kugera aho yabaga ahita yicara hasi birangira ahasize ubuzima gusa umwe mu baturage bahuye mu gihe uyu mugabo yarakiva kwa Kabuga yamubwiye ko ngo yahundaguwe inkoni byinshi ndetse anasiga amubwiye ko ngo nta gihe kinini afite cyo kuba kuri iyi singa arumva ubuzima buri kumucika yamakuru nge yambwiye ninjoro tukibonana namushuje rwose kuko ndanamuzi cyane twajyaga tunisanyirira agacupa none arambwiye ati ngiye nanifungiye igikondo ese bari bakujyanye igihe iki dushaka ati maze y'icyumweru tariki inkoni zihari tinge rwose yagendera ku kibanda agenda acumbagira inkoni zihari tiziranjahaje Tiziranjaje zimerena ngo ati nakintu ufite mbari urenje yewe ngo nasigise yo kujya nanjye munane ijana afite ihangana yarameze nabi rwose yarayanege kameze nabi agenda kukibanda tabasha no kugenda wewe ndabona ameze nabi cyane ya no umuntu wa kera cyane hano hose baramuzi ni umuntu wa kera amazi igihe kinini cyane witondaga kubi na ewana amazi ya kinini umwe mu baturage bari bazi uyu mugabo bavuga ko byanze bikunze yazize ubumuga yari yakuye kwa Kabuga ngo kuko bundi bidasanzwe ko barekura umuntu ngo saa moya z'ijoro ngo akenshi babarekura ku manywa bityo ngo kuba hafashwe umwanzuro wo kumurekura saa moya z'ijoro n'ubundi ngo babonaga ngo yari kuhasiga ubuzima bigaragara cyo n'ubugome buri kwa Kabuga kubera ko yagiye ari muzima kandi nta kibazo yari asanzwe agira Mukoza ro yaje kukabanda acumbagira atabasha kugera. Turifuza ko nk'abaturage bavuganirwa nyine bakareka kuguma gufira. N'ejo bundi hari undi wavuyeyo nawe aza gutya ahita apfa. Nyine yamanutse saa moya kuri moto nyine yakuye abagenzi bamukuye nyine araza ahitira hariya. Umurambo nabwo twawubonye hariya mu gitondo. Reka nkubwize kuri rero yari umuntu ubana n'abaturage usabana na buri umwe nta n'umwana yamukundaga buri umwe wese ariko gufata umuntu bakamujyana igikondo akagaruka yagaruka aka ntanamare n'umunsi umwe akahita apfa icyo ni ikibazo cya mbere umurambo we nawe ubonye araryamye hariya bamwe tarambere Nkurunziza Lambert ubwo rero mwebwe mugomba kutuvuganira kuko twebwe dufite ihohoterwa arakomeza aragenda Numvise mu gitondo ntangajwe no kumva gitondo ngo yapfuye. Itini TV twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa wo murenge wa Muhima ngo tumubaze iby'iki kibazo gusa niyafata telefone yacu. Ibi byatumye twishufuza kuvugisha Mufuruke Fred ushinzwe ibigongororamuco gusa nawe ntibyadukundira gusa aba baturage bo muri aka gace bavuga ko akenshi ngo iyo bagiye kwa Kabuga ngo baza bafite ubumuga aho kugira ngo baze barakosotse mu gihe ubuyobozi bushinzwe ibigongororamuco bizagira icyo bitangariza itangazamakuru inkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha njye ndi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV Mujyi wa Kigali Bamwe mu baturage bo mu murenge wa Cyanika baganiriye natwe bavuze ko icyari kibazo kibabangamiye cyane kandi kibateje impungenge kuko ngo kubiye imiyoboro y'amazi idasiburwa bibateza ibiza mu bihe by'imvura bikabagiraho ingaruka ndetse bikangiza n'umuhanda n'ibindi bikorwa remezo dore ko aba baturage bavuga ko bafite ubushake bwo kwikemurira iki kibazo bakora imiganda yo gukora ibiraro ndetse no gusibura inzira zagenewe kunyuramo amazi yo ku mihanda gusa ngo zimwe mu nzego z'ibanze zigenda bigura intege mu gufatanya n'abaturage gukemura iki kibazo kuduteza ibiza byateza ibitwa bemwereka tuhakore tugukora imbere tuje gukora hano barabyanga ngo ntituzamuke ruguru ngo tutazaza dutanga amakuru ingaruka mbega amazi gazaja mu mujyi kubera ko gacaje mu tubune gari funge kandi hano twa dufite kubaga agenda neza twarabwiye ngo tuhakore baranga ubushake bw'abayobozi ntaga ari twa baturage tubifitemo imbaraga ibibazo byo bigomba kuvuka kuko narinde dutuye munsi z'ibirunga usanga amazi yaje ari menshi cyane akangiriza umuhanda akangiriza n'imirimo y'abaturage ugasanga mbese biratubangamiye cyane none barahakoraga kera leta yashyiragamo abakozi bakahakora bakahazibura none ubu ntabakihakora
twebwe kudutera impungenge ni kuko ayo mazi gabaga giye mu mirima yacu tukabutaha. Yabo mutugari bavuze bati turakora umuganda hangaha wakorwa gusibira imiyoboro bigasiburwa. Ariko rimwe na rimwe ku munsi w'umuganda hari iyo ubona wenda bitakozwe ku buryo bushimishije. Aba baturage barasaba ko ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwahaguruka bugafata iya mbere bukangura abaturage kugira ngo bafatanye gukemura iki kibazo cyo gusibura ibiraro ndetse n'inzira z'amazi byo kuri uyu muhanda byuzuye mwisuri bikaba byanararengewe n'ibigunda kandi ngo hatabuze imbaraga zo kubikora. Dusaba ngo tuhakore gazibuke mbese hagere neza abaturage batagira ibibazo. Icyo dusaba ni ubufasha ku nzego zibifitiye ububasha kugira ngo barusheho gukangurira abaturage turusheho kwirwanaho dukuremo ibyo byatsi. Ni ikibazo kikomeye. Twasaba ari nk'abantu tubona nyine batwegera badutera nk'iyi nkunga iki kiraro bakagisibura. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanika Hatumimana Concorde yavuze ko batangiye gufatanya n'abaturage ndetse n'abayobozi b'inzego z'ibanze mu gusibura izo nzira z'amazi zo kuri uyu muhanda kandi ko bazakomeza no kuhabungabunga. Reka mpagere ndebe niba bidakoze duhite tuhapfanga umuganda udasanzwe. Ko nzi ko twe twanabivuganyeho n'utugari ngo bakorere umuganda ubundi twiteguriye imvura dore ko n'imyuzi ivuye mu birunga usanga ari ikibazo. Reka mpagere ndebe. Kubera ko uyu muhanda werekeza ku mpaka wa Cyanika cyane cyane igice cyo mu murenge wa Cyanika w'akarere ka Burera hanyuma amazi menshi ava mu birunga, aba baturage baravuga ko hakagombye gukomeza gushyirwamo imbaraga kugira ngo ibiraro n'inzira z'amazi byo kuri uyu muhanda bikomeze kubungwabungwa no kwitabwaho mu buryo bukwiye kandi buhoraho. Gaston Irembere, BTN TV. Ni igikorwa cy'ubukangurambaga bwo kurwanya ubwandu bushya bwa virusi itera sida mu rubyiruko cyitabiriwe n'urubyiruko ruturutse hirya no hino mu karere ka Rwamagana, kikaba cyarateguwe ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo na Umuri Foundation washinzwe na Jimmy Murisa. Bamwe mu bitabiriye ibi bikorwa bakaba barashimye uruhare rw'uyu muryango mu bikorwa ukora byo gufasha urubyiruko kwirinda no kuzamura impano zabo. Ndi umufana wa Rwamagana ubundi fan club. Fana ikipe yanjye ya Rwamagana ariko by'umwihariko nkafana umurenge wanjye wa Gishari, aho mfana n'ikipe yanjye ya Ruhundo. Dushimishijwe cyane cyane cya mbere kidushimishije ni Amuri Foundation yasinzwe na Murisa Jimmy. Muzi neza cyane agikina umupira nanjye nkiwukina nkiri umugaridiye, nifuzaga kuzakinana na Murisa ariko birangira nakinanye nawe. Murisa ni umukinnyi nzi wakinye cyane ikina umupira mwiza muri APR. Tumukunda cyane rwose Jimmy Murisa, emara turamushyigikiye n'ubu ngubu aho ari hose, emara zajya mu mugisha. Uburyo nabyakiriye nabyakiranye ibyishimo byinshi kuko byatumye mbona na ba Rucogoza Aimable Mahambo, mbona na ba Uwimana Abdul ntari inzira yaga nifuza gukina nabo. Emara Imana ibaye umugisha ahubwo Murisa rwose emara zajya muzamura. Turishimira Murisa kuba agiye kuzamura ikipe yacu y'akademi hano Ruhunda. Tugize Imana akadushingira akademi kazamuka nibura tukagira abana bazajya bajya gukina muri za APR na za Rayon Sports, byaba ari akarusho no muri za Kiyovu cyangwa se na za Gasogi kuko ni amakipe dufite amatara hano, dufite amatara menshi cyane nuko mutabonye abana dufite b'umutoza bita Jean Pierre. Dufite abakinnyi ariko gusa Murisa niba twagiraga Imana ejo akazagaruka ahubwo. Njyewe ndishimye cyane, nta n'umuntu utakwishima. Birashimishije nuko nabibabwira. Ahubwo mugende utubwire n'izindi kipe zari ziza zibatagize na Murisa baze tubahe abakinnyi rwose kabisa kuko abakinnyi turabafite namwe murayibona. Nanjye nagacishijeho kera hakibaho ikipe bita Tarako nyine na muri Iraq hari mu gashyamba ikipe yaho, nafata umupira ariko nkifuza guhura na Murisa, nifuza guhura na ba Mambo bariya agenda n'abakundaga cyane na ba Abdul. Agaruka kuri ubukangurambaga Ntiziryayo na Rasise, umukozi ushinzwe programme yo kwirinda muri HF Rwanda, akaba yarashimiye uruhare iyi foundation igira muri ibi bikorwa bifasha urubyiruko kwirinda kuko byagaragaye ko ubwandu muri iki gihe bwiganje mu rubyiruko. Abo bakubye gatatu abana b'abahungu. Ikindi ya industry ateganijwe mu bakobwa zagiye ziba nyinshi kuko hatafashwe ingamba zo kugira ngo twongere tubigishe uburyo bwo kwirinda ndetse no kwiproteja cyangwa kwirinda zitateganijwe wenda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse na sida. Mu minsi iri imbere ntabwo twaba dufite urubyiruko ruzima, so niyo mpamvu turimo dutangatanga kugira ngo twongere tubigishe bamenye uko birinda ibyo byose nari maze kubabwira.
Jimmy Mulisa yibukije urubyiruko kurushaho kwirinda ahubwo bagaharanira kwigira. Abasezeranya ko ku bufatanye n'uyu muryango yashinze abafite impano cyane cyane yo gukina umupira bazafashwa kwibyaza umusaruro. Yewe umuyobozi wa Umuri Foundation, Umuri Foundation kugira ngo mufatanya bikorwa na karere ka Rwamagana na IHF Rwanda, ngira ngo muri Umuri Foundation nk'umuntu wakinye umupira nahise ntekereza nyine ko ari abana benshi cyane ubona ko babura amahirwe, so binyuje muri foundation turabafasha muri ibyo bikorwa. Hari ibindi dukora kugira ngo ubonye ko hari programu yacu yitwa Kinunirinde mu cyongereza ni Sport for Protection, kugira ngo abakina bajye bagira ubuzima bwiza, batekereza nyine ko kugira ngo ukine umupira uba ugomba kugira ubuzima bwiza, kandi bisaba nyine ko ari ibintu byinshi cyane, harimo discipline, harimo kinyabupfura. Izo ni indangagaciro nyine zo mu mupira, zivuye mu mupira tuba twifuza yuko abana bazikoresha hanze y'ikibuga. Bufatanye n'akarere hari MOU dufitanye nabo, mu byo badusabye ni ugukurikira abo bana bafite impano, kandi mu by'ukuri impano zirahari. Urabona ko reba ikibuga ukuntu cyuzuye, hari abana bakina umupira ako akenshi ujya gusanga babura amahirwe umuntu ubakurikira. So nk'umuntu wakinye umupira nabibonye binyuje muri foundation turabafasha tubaha ibikoresho, kugira ngo hari ibikoresho twatanze harimo imipira, imipira ifasha abo bana kugira ngo bazamure impano zabo, tubafasha no kubigisha kugira ngo ari amahugurwa twakoranye n'abatoza. Ibi byose ni byo dufatanya n'akarere n'umufatanyabikorwa IHF kugira ngo tubigereho, kugira ngo urabona yuko mesaje twatanze hano hantu football irakunzwe. Football urabona ko hari abakecuru, hari abana, hari abantu bose baranga wari ko wenda barimo kunywa inzoga cyangwa gukora ibindi bintu, ariko bose baranga barimo gukurikira umupira. Uyu ni umwanya mwiza wo kubaganiriza babwira ibyiza by'ubuzima bwabo, harimo kwirinda inda zitateganyijwe mu bakobwa, harimo n'ababana b'inzererezi tubakundisha gusubira mu ishuri, harimo no kubigisha ikinyabupfura. Ni ibintu byiza cyane ngira ngo ahantu umuntu ashaka gutanga message harimo n'ibyishimo abantu baje kureba umupira, ako n'ahantu umuntu ashaka no gutangira message zitandukanye. Ubu bukangurambaga bukaba bwarabimburiwe n'umukino w'umupira w'amaguru wahuje ikipe ya Gati na Ruhunda, amwe mu makipe abarizwa mu murenge wa Gishari mu karere ka Rwamagana. Ni mu rwego rwo kuzamura impano ziri mu rubyiruko ku bufatanye n'uyu muryango wa Umuri Foundation. Ni inkuru ya Remingabo Nziza mu ijwi rya Frigence Mubashankwaya, BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba.